n'amagambo ya Kabombe Kim ngira ngo yabaye kimenya bose azahura na ya Julius Malema uyu muyobozi w'ishyaka ESF bari bamaze kwemeza ko ingabo zabo ziri gupfira mu by'ukuri ikintu kidasobanutse cyane ko bose bagarutse mu kwemeza ko M23 rwanira ukuri niryo tandukaniro ubona hagati y'abayobozi wenda ku rwego rwa Afrika cyangwa rw'isi bakunze gutangaza ababo harimo muze Kabombe Kim beruye bemeza ko M23 rwanira ukuri kugeza ubu Yisadek ngira ngo twakomeje kujya tubisobanura ni ihuriro risa nkaho intenti kari iri bezi ku bukungu isa nkaho yifuza ko ubukungu bwa Congo butagira ahandi bubarizwa akomwe nk'umunyamuryango wa SADC kandi kabari umujyari block igamije nyine ubukungu birumvikana bagomba gukora ibishoboka byose iki gihugu gifite resources nyinshi bakazibyaza umusaruro ibi ni nabyo ubona mu byukuri basa nko bahagurukiye ngira ngo isadeke kandi yaje mu gihe hari ari kwamamara imvuga barikarizasyon aho byakekoga ko kivuruguru na kivuye vo ibice binabarizwamo ibirombe byinshi by'amabaye agaciro bishobora kwita byigenga bikaba inarazigenga bikaba bitandukanye na Congo kundi niyo mpamvu bahise biyemeza kuza muri image itandukanye niyo ya Selif cyangwa ubutumwa bw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yati bwari buri gukoreramo ubona ko ari nayo difference irimo mu byukuri barakora ibishoboka byose ngo nibyo basa nk'abagaragaza ko baje mu ishusho yo kubungabunga amahoro ariko nago buri kubungabunga amahoro ateza intambara ntekereza ko dialogue zizagakwiye kuba ikimenyetso n'umurongo mwiza wo gukemura ibi bibazo icyo bari gukora rero bari kongera petrole mu muriro n'ubundi usanzwe uri kugurumana kuko kuri asapuriye 23 ubu yibwiye ngo nsubiza ibingibi rero urumva ko na ahantu byerekeza n'ubwo bishobora gutuma urugamba rurangira vuba ikiri gukorwa rero n'umuntu ukomeza gutinza izi ntambara ari nako bo bakomeza ku maintaining atanyungu zabo ugasanga rero n'ubundi bitangazwa n'aba bategetsi bo ku rwego rw'ejuru nka Muzeta Bombe Kim ni umuntu ufite experience uzi byose ibi ubusobanukiwe ibyo bari kuvuga nekereza ko hagakwiye kumvwa ati nawe wenyine n'abandi bagiye batandukanye bagiye bagaragaza ko ibiganiro ari cyo gisubizo rukumbi kibi bibazo by'umutekano muke muri Congo nekereza rero ko iyi mini summit yarayibereye ya Addis Ababa ibanziriza summit ya 37 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe ubwo ni mu ijoro ryatambutsaho His Excellency Paul Kagame Fasi abarimo Joao Lourenco abarimo William Ruto ndetse na Perezida Ramaphosa reka twizere ko hari icyo biri buze gutanga ko kugeza ubu nahoze nkurikira na myanzuro yabyo iravugwa ariko reka twizere ko nibura bari buze gufata ibyemezo biri buze guhesha akarere na Congo cyane cyane icyo cy'uburasirazuba amahoro muri rusange ikintu kimwe kirimo nuko imirwano izakomeza na n'ikigiye kwihagarika kuko impande zombi zagakwiye kwitira mu biganiro zose zisa nkaho zigize n'ibindeba duhere ku ruhande rw'ikinshasa ngira ngo amagambo aheruka y'umuvugizi wa leta akaba na ministre w'itangazamakuru Patrick Muyaya yongeye gushimangira ko nta gahunda n'imwe hari yo kwinjira mu biganiro n'abarwanyi ba M23 ibi ni nabyo mugenzi we cyangwa se boss we president Felix Tshisekedi nawe yakomojeho avuga ko nta gahunda n'imwe hari yo kuganira n'abarwanyi ba M23 wagera ku ruhande rumwe ibitangazwa na AFC iri huriro rya Alliance Fleuve du Congo ukabona bari kuvuga ko nabo batayikeneye ibiganiro kuko n'ibyagiye bigeragezwa nacyo bigeze bigeraho wakinjira mu buyobozi bwa M23 mu nzego za gisirikare ukabona ko nabo bemeza ko bo biyemeje kwakira cyangwa gusubiza mu buryo babajijwemo niba ari ukuraswaho bazasubiza barasa niba ari ukuza mu buryo bw'ibiganiro bazemera bicare bumve ikigomba kubivamo ariko ibyo biganiro biri butange umusaruro muri make abantu bakomeza kwitega intambara ikindi kibyemeza ngira ngo mu mazi iminsi n'umuntu cy'ingabo zoherejwe za Afurika y'Epfo izi ni ingabo nshya hari abavuga 300 haravuga 290 ariko range imwaho izi ngabo rero n'ubundi ntabwo zije kurebera ntabwo zije nk'indorerezi cyane ko SADC yamaze gutanga clearance yemeza ko iri hariya muri Congo kugira ngo irase cyangwa se irwanye M23 ntabwo baje nk'abantu baje nk'indorerezi cyangwa baje nk'abahuza baje nk'abantu bifuza kugira ibyo bakora birimo no kurasa kuri bano barwanye muri M23 ibi ngibi rero n'ubundi ni ibimenyetso utakirengagiza ngo ujye kure byerekana ko intambara ikiri gutegurwa si byo gusa uyu mujyi wa Goma hamaze iminsi hakiriwemo ibikoresho byinshi byari biturutse muri etamajoro nkuru ikinshasa babizana hariya mu mujyi wa Goma ibi ni ibikoresho n'ubundi bisa n'ibitegura intambara cyane ko mwagiye mubonamo tank militaire mugenda mubonamo
izimodoka zimitamenwa mugenda mubonamo nari bikomoje zitank ndetse n'izindi ndege nshya zagiye zizanwa. Ibi byose nibigaragaza ko urugamba ruri gutegurwa, ahubwo ikibura n'itariki ya nyayo cyangwa se igihe nyacyo cyo gutangiza ibitero byeruye kuri bano barwanyi, kuko ibi nabyo ngira ngo mubibona ko bitaremezwa neza. Akenshi buri bitero byose bikomojweho hari igihe habaho kubihakana, abemeza ko ari abazalendo babigabye atari ingabo za leta. None utekereze ngo umunsi bazabemeye kunjiye mu rugamba bizacura iki? Iki nicyo abantu bagomba kwitega, ariko ikiriho cyo ni uko amahoro yo agiye gukomeza kuba mu nyandiko no mu mvugo gusa kurusha uko byakagiye mu bikorwa. Icyo mbona kibabera avantage, bafatirana akavuyo kari muri ino mitwe itwara gisirikare, ubundi bakakabyaza umusaruro. Nta kindi bano barwanya mu by'ukuri wavuga bagenderaho, nta zindi mbaraga zidasanzwe bafite zituma bashobora gutsinda, ntibarusha ibikoresho bigezweho izi ngabo za leta. Muri make bafatirana akavuyo gasanzwe kari, akavuyo kenshi rwose gasanzwe kari kuri uno ruhande rw'izi ngabo n'iyi mitwe ikorana na leta. Ubundi ibi akaba ari byo baheraho. Ikindi wagiye ubona ko iyi mitwe igiye itandukanye, ngira ngo SADC yamaze kwamagana ko idashobora gukorana n'ingabo z'u Burundi, ku rundi ruhande yari yamaze kwamagana ko idashobora gukorana n'abazalendo cyangwa FDL. Ibi ni iyi ni imitwe isanzwe imenyereye ikibuga cy'imirwano hari muri Congo, bari kujya bifashisha wenda mu rwego geografiki kugira ngo bamenye ngo ahatugeze hateye uku, birinde dukeka ko M23 byaba birahanaha. Urumva uku kudakorana no kugenda batatanye nibyo M23 profita imenyereye ikibuga ndani ibice barwaniramo bakuriyemo bakiri abana, na ahantu bakiniye ubute na za sayami kiriyoti ya cyana, na ahantu bakuriye ibice babisobanukiwe banabizi bazi aheza baza habi. Ibi byose rero nibyo baheraho bakabigira nka avantage ikabasha kubahesha insinzi. Noneho iyi avantage igasanga ari igisirikare kiteguye kinamenyereye ishyamba kinazi icyo kirwanira, ugasanga ibi byose rero nibyo bihuriza hamwe insinzi ikomeye cyane bahora begukana. Gisa nkaho ari campaign niba ariko nabivuga ziba ziri gukorwa kugira ngo abenshi wenda mu baturage bafite imyumvire cyangwa se bamaze gusugongezwa cyangwa bamaze gusa nkaho hari ukuntu ibitekerezo byabo bihindukizwa, bakumva ko ibibazo byose igihugu cyabo gifite biterwa cyangwa se bikomoka ku bantu runaka. Ntekereza ko aba ibyabo nabo bahitamo kwita binjira mu ntambara, ariko bakinjira buhumyi. Ntabwo twareka kukikomozaho, kandi dukomoza kuri population nabahoze mbona muri Sud Kivu, bemeje ko bagomba guhabwa amahugurwa igihe gito. Nawe unyumvire, guhabwa amahugurwa ukagirwanga n'igisirikare kimaze imyaka irenga hafi 20 ndabariye, kuko abenshi mu bagize 23 bahoze muri CNDP ya Rurankunda, abarwanya intambara yitiriwe ya kabiri ya kabiri, bajya barwana intambara nyinshi muri za 2005 kugeza na n'ubu bakirwana 2013 bategera experience kuva 2021 mu kwezi k'Ukuboza baracyarwana mpaka ubu. Ukibaza ukuntu umuturage uhawe amahugurwa y'ibyumweru bibiri ari bujye guhangana n'ingabo nk'izo zimenyereye urugamba, nabyo bikagushobera. Ibi n'ubundi gukomeza kuzamura imibare y'abagwa mu rugamba no gutinza intambara, ubona ko nta kindi kiba kigamijwe kuri izi mpande, cyane cyane ku ruhande rwa leta.